Wese wakoresheje Jackie bamufashe. Jackie ni igikizi. Jackie ntawe Naca uzi. Ngira ngewe none watoboraga amazuru hose se? Ni uwo nguwo. Ese Umuntu wese wamukoresheje, Gasaro TV bamufashe. Uwo bita niba ari nuza banza n'agasitiro gakonje mwana. Kwa kundi wabona aba basore ngo barabonye urana uriya mwana ngo reba ugakomeza. Ntabwo nzicwa n'inyota, Imana yandinze icyaka. Ntuzakigire. Umwaka nkurangije nta nyota, ntabwo nzicwa n'icyaka rwose. Oya, ntikizakwica, ngewe nazivuyemo. Icyo nakubwiraga rero, Nsigaye nywa gake cyane kugira ngo abana batazanyigana. Uretse gato, Express Mobimba, Mobimba ni icupa nakubwira, icupa rinini rinkwiye ngesho, nta nubwo ari ipingu. Nagiye kubona mbona indaruye. Oya, ahubwo ubwo wararuhaze. Yakora muye n'umuntu uri kurumwa mubitamo imyotsi nk'ibiri nka rukungu, ariko Reka, ntabwo ntabwo waruretse. najya kurushaka. Ayitwara nyine, urumva nyine nshaka umuriza ibyo bintu. Narabyumvishe ngira Oya, ubwoba. buretse nkubwire akantu noneho k'agashya kari i Nyamasheke. Ngo iyo umusore agiye gutereta umukobwa, iwabo bamutekera inkoko. Ba nyina yaboshye none se nimubime. Kambanze Ibyo nshimire tubikure. indangamirwa. Naye akaba Uretse bazamwemera. kambanze nshimire indangamirwa, ikintu nshimira indangamirwa. Nongeye kubasuhuza mwe mukomeje gukurikira ibiganiro bya Murugo TV. Murugo TV, mbibutsa ko ni channel ishingiye ku guteza imbere urubyiruko, guteza imbere umuryango nyarwanda biciye mu nyigisho zimwe na zimwe abantu bagenda batanga cyangwa se baduhereza. Ikindi kandi ni channel yigisha urubyiruko kandi igateza imbere igihugu biciye mu itangazamakuru. Nkaba nakiriye ibyamamare. Ibyamamare twahigereye. Kambaye nivuga kubera ko iyo umuntu avuze mba numva amazina yanjye atayazi. Ye nitwa, uretse wumva uko nitwa, by the way, nitwa mama wa pape Maso Nyana Pamela. Maso y'inyana Pamela niwe mugore wa The Ben se? Oya, The Ben afite umugore we, nanjye nzagira uwanjye. Witiranwa n'umuntu Pamela. Wenda turitiranwa gusa, ariko sindi umugore. Uriya mwana nabana nawe ngewe? Songeye muranziniye Akamana OG Express Mobile isanga yo. Mubimba. Mbakiriye bwa mbere kuri Murugo TV, kandi ndakeka ko tuzajya tubana mu biganiro byacu Mahirwe bya buri ugize ni uko twakiriye mu gihe. Ubundi iyo uza kunyakira nka mama wa papi wo hambere ngo mu Rugo TV, ntabwo wari kuzambona pe. Nanjye mu rugo sinahageraga gusa, nari kugeza abandi gute? Barumvise muri kuvuga ku byerekeranye n'urubyiruko. Nari kugeza abandi mu rugo gute, nanjye ubwanjye nahagera? Urubyiruko rwegeye bwo rurakabije, bari kunywa itabi ryinshi, bari kunywa inzoga nyinshi. Ejo bundi hari uwafashe icyuma ngo ashaka kugitera seki. Cyahise kimuhase isa yajyanye na Umuhungu cyagenda aba ari asura. Yari cyo tuje kwamagana. Mwabana mwe. Ni icyo batajyana, ni icyuma gihata ibirayi, ni icyuma cyita za nzoga zitwa ngufu bwinshi. Gin. Reba, tuzagenda igihata ibirayi cyangwa imyumbati. B1 gin. Ni ukuvuga ngo mwabana. Ntabwo tuzishebeje, ariko abana ntabwo ba urubyiruko rwemerewe Ese kuzinywa. Mubona Ni iz'abantu bakuru. Mubona ari iki gitera nyine abana kwishora mu kunywa nyine inzoga zirengeje urugero, kandi bavuga ati tunywe mu rugero, tunywe less, ni gahunda isanzwe ihoraho? Njye Mubona nari ari nzi iki? ko biriya bintu Oya. binywa n'abana b'imbobo batagira Ruriya imiryango. rugero rero. Ahubwo abafite famille, bafite iwabo, bafite n'iwabo Badafite iwabo bakire Nibo bakuraho babizi. amafaranga, ariko ko tubagira inama. Ni ukuri ko tubagira inama, nanjye ndashima Imana kuko baje kuza kubagira inama, nanjye narabashije kuyigira. Ni ukuri nese mbere ni uku bambonaga ameze nk'abantu mwe. Nabashoje cyane kandi mbifuriza umwaka mushya, Noheli nziza, tuzawurye ntuzaturye mwafuramo. Abana batoya, nimureke ibiyobyabwenge, nanjye narabiretse. Nimureke ubusambanyi, nanjye naraburetse. Erega umwaka dutangiye no kwikaruma. By the way, nimutikaruma no mwaka w'igiharwe ugiye kuza ngo umva ngo tuwufate Ariko mu nawe ntoki. wigira inkumi kandi ushaje. Ariko none se? Ahubwo abakecuru bagenzi bawe bagira inama. Oya, ndayigira abana batoya by'abakecuru. Ibyo bintu byo Ese umukecuru ibyo wamugira bintu inama byo ngo kugira ujye mu azakore rubyiruko wa mukecuru, ntabwo uri urubyiruko. Oya, ariko ndarufite, sinarubyaye se? Rega ni maîtresse ubu. Maîtresse. Maîtresse, ngomba kugira urubyiruko inama. Urumva? Maîtresse se ugira diplôme? None se byose ni kuri la tête, urumva? Kuri la tête. Ni la tête byose. Ntabone rwose. Ariko rero urubyiruko yakajya rwacu nkubwire. bwe rwose rurakabije kabisa. Nawe ntukansekereze. Icyo ngo bagikubise ibuye mu kabuno kiti rubanda ruzi guhengereza. Nk'ubwo uhengereje gute ngo ubone ko ndi umukecuru? Ntushaje ko? Oya. Umukobwa utakiri umukobwa. Ndi umumama. Ntushaje, ntushaje Ndi ko? umumama, niyo mpamvu nje kwigisha urubyiruko, urumva? Kuko Uri umumama. ndi umumama, narabyaye. Amaso y'inyana Pamela. Masanya na Pamela. Uzi no kwita amazina aryoshye. Oya, ahubwo noneho hatangiye kuryohera. Ubwo rero turagira ngo abanyeshuri bagiye kuruhuka, bazahabwa birota ejo bundi. Nari nje kugira tubagire inama yaka. Nuko Muze mukorere ababyeyi banyu, kuko barushye bishyura amashuri. Muze mwicare hasi musubire amasomo, kuko muzasubira kwiga mu kwa mbere. Ni ukwezi kumwe, sibyo? Wanda n'agasitiro gakonje, mwana. Kwa kundi wabona aba basore ngo barabonye urabona ngo uriya mwana ngo reba ba bahungu baba babakanuriye. Genda avuga ku bakobwa, ko nzi ko abakobwa ari Shayaka nawe nubwo usigaye unywa sitare ufite imyumvire mibi, ariko nari buzakomeza nganire njyenyine. Ni ukuvuga ngo Urumva? Nzicwa n'inyota. Ugakomeza. Ntabwo nzicwa n'inyota, Imana yandinze icyaka. Ntuzakigire. Umwaka nkurangije nta nyota. Ntabwo nzicwa n'icyaka rwose. Oya, ntikizakwica, ngewe nazivuyemo. Icyo nakubwiraga rero, Nsigaye nywa gake cyane kugira ngo abana batazanyigana. Buretse gato. Express Mobimba n'iri cupa nakubwira, icupa rinini rinkwiye, ntabwo nzanywa Rwose ufite agapeti. ibiro bingana n'ibyo yaka. Ntabwo ndi agapeti, niyo mpamvu njye nazongera kunywa agapeti. None se uba ufite ibiro bingana na Mobimba? Ya munene. Ufite ibiro bingana na Mobimba, ubwo riragutura hasi, iri cupa riraguhirimira wikubita hasi, sinkwegura. Nyine. Iki ntabwo ari icyuma. Nakada. Mwa bantu mwe, nibyo nabwira mwa rubyiruko, mwa bana b'iwacu. Ega kunywa inzoga si Munyweye ikibazo. byeri. Kunywa inzoga si ikibazo. Mwanyweye akabyeri koko. Rero mufate icyuma kirinde kikwica. Kuko urumva Ziriya ngufu zirarekere bari gukora. Nubwo ngewe njya mvugisha ukuri sometime, bakavuga ngo yakamwana ngo yarengere, bacikanya. Ariko biriya byuma Nabwo yari biriya bamaze byuma birenze na iwacu kanyanga. Yishe abantu 30 hariya ntuye. Oya. Kanyanga imwe yishe abantu 30 bayinyweye, kandi abantu bakuru. Abaho zinga. Imwe bagenda bahererekanya gutya. Ndakubwiye. Icyo nakubwira cyo nuko kanyanga bayiciye. Ibi byuma bazanye ngo ni za rakigini, Izi za nubwo Diwani, wenda bavuga ngo ziremewe, ziriya nizo zimaze Taza abantu. kwiteranya na Mborerakiza, ko niwe urwo niwe ruganda rwe, taza kuvuga ngo twaje kumubeshyera. Rata abana bajya bareka kuzinywa, ariko bazicuruza bazicuruza. Ese ngiye ikintu nibaza, kunywa inzoga byaba atari uko bidakwiye, cyangwa se turi kuzinywa kurenza urugero zagakwiye kunywebwa? Tunywe less. Barazinywa bakarenza urugero, kandi kunywa inzoga ukarenza urugero, nanjye narazinywaga nkarenza urugero, ariko ngewe nari nyiri umukene, ko nanywa agasuruduwiri, nabona umuntu akangurira nkavuga reka nkanywe nkahage, kwa kundi ngo yitwaga ngo ninde undongoye, kubera iki? Inzara, ubukene, navuga nakanywa paka suruduwiri yaguraga 25, urumva? Ariko burya hari ikintu ureka ukakivamo ukaba mwiza. Urabona ukuntu nsa, ndi umudamu ukeye, wenda abandi nabo barabibona, sinjye nigize mwiza wabo. Ntabwo uri umudamu ukeye. Nta kibazo, wakiye mu mbimba, ariko jya ureka mvuge wa kintu, urumva? Noneho ubwo noneho ikintu rero mbwira urubyiruko, abanyeshuri ubwo bagiye kuruhuka, ntibagabanye inzoga. Tujye muri Noheli, twambare imyenda mishyashya, dushime Imana. Uyu mwaka uje tuwugendemo gake, kuko bawugendemo nawe wahita uba ba mama wabo, ni ukuri pe. Kuko urumva Sasa. ndashaka ko ibi bintu tubihuza n'inkuru zimaze iminsi zitrendinga kuri ba Jackie, aba bose mugenda mwumva. Ariko wamenye ko noneho abantu babamariye ku ishuri? Ntabwo ibyo si Gasaro binandeba. bamukaciye. Ende se? Uwo bita niba ari Ntuza hariya, babafatira hariya kuri Ntuza. Bajya bareka gutukana se ubu? Kuri Ntuza mbese bariya baratukanye. Ahubwo umuntu wese wakoresheje Jackie bamufashe. Jackie ni igikizi. Jackie ntawe Naca uzi. nongira ngewe none watoboraga amazuru hose se? Eh, ni uwo nguwo. Ese Umuntu wese wamukoresheje, Gasaro TV bamufashe. Uwo bita niba ari Ntuza, bafashe abantu benshi, n'abandi baracyari gushakishwa. Ndakubwiye. Baragira ngo bazajya kwishyura biriya bitutsi byose yatukanye. Mwaba youtubers, gende gake, ibintu byakomeye. Oya. Ibintu byakomeye pe, bagiye kutumarira kupi. Umva se, ni ukurya iry'amaguru n'iry'amaboko, urumva urakintu reka abantu bose biriya bitutsi yatukanye byose, aba yabiganye, aba yabitukanye Bapfa. kuri nuza byose bazabyishyura. Uretse mbanze Ese ubu bakwishyuza iki? Uretse Ntacyo. gato se. Kambanze nkubaze. Gato ntabwo mfite. Kambanze nkubaze. Vuga ngo uretse. Uretse bagiye kudukura kuri YouTube. YouTube ko nzi ko igaburira abantu benshi muri iki gihugu. Tuzatungwa n'iki? Wari abantu yishyurira amashuri, wari abantu yishyurira amazu, nkanjye ubwanjye ntunzwe na YouTube. Ubu twahinga Mama w'abapapa, ntiturire. Uzi ko wacuruzaga icyayi hariya Kimisagara? Mukaru, none usigaye Mukaru. ushyiramo amata. None ubu reba ukuntu usigaye ukeye. None bagiye kuduhagarikira ishyamba twahigiragamo. Ntabwo Turasubira babidukora. mu cyaro ko. Nyine ubwo turimo turabihuza n'ubwo buzima nyine urubyiruko n'ibibazo ruhura nabwo. Urumva se nibaramuka bahagaritse izo mbuga nkoranyambaga, cyangwa se twe turi gukora kurukoresha uko rutagakwiye gukoreshwa, siko byagenda buriya? Nanjye simbizi Baragira ngo kabisa. baduhindure. Ibyanyobeye, Ururimi tujye byancanze. turuvuga twabanje kurugaragura mu kanwa. Nese Ego, ururimi hari abantu bavuga bacitswe. Gucikwa bibaho. Hari igihe ibintu biteye ubwoba Gucikwa bibaho mwana. pe. Iyo ubona bafunze abantu bangana kuri, Eh. wowe uri kumva nta kibazo kiri. Oya. Nyine Ubwo kirimo ngubwo yaka rero yabaye nyine yaka, ntabwo nari nzi ko ufite ubwenge bungana gutya, ngo bizaba ku musozi ngo bizaba ku musozi w'i Babuloni, ngo bizaba no ku mushumba waho. None ngo byabaye ku musozi wa Babuloni, wowe mushumba waho ugize ikibazo. Ntabwo byoroshye pe, ni ukwitwararika. Kangurira karimbo ngo bizaba ku musozi w'i Babuloni, bizaba no ku mushumba w'i Babuloni. Nawe nkugire inama. Yewe. Nkugire inama. Mu Bya bigambo wavugaga kera. Ibihese washatse Ushaka ko nanjye kuvuga ku bapfu. byerekeranye Ubu narakijijwe. Ushaka kuvuga ku Kuko inzoga byerekeranye nari ndi n'igitsina. Urumva inama nijyanye nuko iki? Kunywa inzoga si ikibazo. Inzoga Njye ntabwo ari ni kugira inama nka nyogokuru nangwa se. Se nyogokuru abo ninde we? Ni agasuzuguro nako ubu cyagiye ko twagiye twagera mu nkambi y'impamvu, ukavuga ngo reka ujye gusura famille, wasanzemo famille ingana nanjye, harimo nyogokuru wawe ungana nanjye hariya muri iriya nkambi y'impamvu. Ikibazo bivugira ngo ni umukecuru. Akababaro. Ewe, umukecuru yagira hano hari i Kimaze Kanombe ngo kuba igikecuru cy'igisirimu da. None se ntiyacana nyine? Areruya. Ubu Yesu nashimwe cyane kubera n'ibyo ubibonye. Ubu nawe ugomba Ugushima Imana. Ubu nawe ugomba kurya umwana mutoya. Oya, Ase yaka Sinshobora. Azafungura channel ryawe. Sinshobora gukora iryo Bo kosa. nanjye hari abaterankunga bagiye kumfasha ku byerekeranye no gufungura channel yanjye, mfungure channel yanjye, kuko abancuruje barancuruje. Eba na channel itarariye ku zina ya haba kuri izi zo hejuru, mbese no ku ngufiya nubatse zanyubakiye. Eba ubu ngiye gufungura iyanjye Ese urabakatiye? kabisa, nawe ncuruza izina ryawe. None se Shagiye rwose, ndacyahari nta gufungura iyawe gusa agiye ntayibasha. kuza gukorera ku yandi Ahubwo macano? uzanyihera akazi mwana. Gufungura channel Ana yaka. yewe ntabwo bizambuza gukora ku yandi macano, kuko n'ubundi nzakora ku yandi macano, ariko nanjye mfite iyanjye ku ruhande. Ni ukuvuga ngo noneho hano hari ikibazo nshaka kubaza. Kubaza ni Kuri ukuri. wowe, imyitwarire ubona urubyiruko rufite idasanzwe ni iyihe? Urubyiruko rushyashya. First of all, hari ibiyobyabwenge. Icya kabiri, hari ubusambanyi bukabije. None Noneho ngo ubusambanyi bwo ngo basigaye bajya no kugura Prudence ngo bakagira isoni. Hari umuntu wazicuruza, ubu nawe baramubwiye bati: "Kuki urubyiruko ruza kugura Prudence?" Ukabaza icyo bagiye kuzikoresha, ngo akabona umunyeshuri aje kuyigura. Icyo nangubwira cy'urubyiruko rw'iki gihe ni urwo gusenga. Nibakoresha na Prudence reka nazo zirahari, umubiri nubananira. Mbese ubona nta buryo byahindukamo? Uburyo byahinduka rero sha, eba keretse Ariko sinzi ko byahinduka. byapfa guhinduka. Gusa nta Keretse byahinduka. Imana yonyine niyo izahindura ibintu. None se Oya. urubyiruko warufata rwose ukarumarira muri gereza se? Reka, gufunga ntabwo ariko guhindura umuntu. Of course. Gusa ngewe naretse ibiyobyabwenge. Imana niyo yihindura. Narafunzwe, ariko hari igihe ureba ukabona Nanjye ibintu urimo, umva, buretse gato. ukabona nta kintu bimaze. Nanjye buriya kugira ngo ndekure urumogi, sinzi ukuntu naruretse, ko navuye muri Kongo nk'urumogi rwinshi rwinshi, ariko ko twebwe mu ngabo za Kongo eba natunga urumogi hazarani. Muri Kongo barunywera hazarani, ntabagufungira urumogi. Ariko Kunywa urumogi muri Kongo ntabwo ari icyaha. Ariko yaka Twanyweye rwinshi, ariko Wenda uburyo wowe- naruvuyeho, wowe wenda uracyari nta nubwo ari umusore. amasengesho, nta nubwo ari ipingu. Nagiye kubona mbona indaruye. Oya, ahubwo ubwo wararuhaze. Yakora mwe n'umuntu uri kurumwa. Uhita wumva- Nkubitamo imyotsi nk'ibiri nkarukumva. Ese Ariko reka ntabwo ntabwo waruretse. najya kurushaka. Ajya kubitaho Nyine sente. Kubera agakunguru ngeze ahantu bari kurunywa nanjye nkururaho. Yarano uzahasoma. Ariko ntabwo najya kurushaka. Yarano uzahasobanura, njye sindi kumwe nawe muri mugitera seke y'umwotsi. Yatebyaga ntabwo. Oya, byari urugero. Byari urugero. Hari igihe mpura n'amaniga kugira ngo batagufata nka Babiloni, ugateramo imyotsi. Avisa reka, urabeshya, urimo urabeshya abaturage. None babona Tubanye igihe, ntabwo ndabona ibyo bintu bikora. Kubera ko narunyweye igihe Yakaba kirekire. yagatwitse igihe. Kiba kibeshya, ibyo bintu sindabibona. Rukurura, eba nkarukurura nkaruwesa neza. Se niyo mpamvu intoki zazimye, siko ariyo mpamvu Ariko zihana. Ntabwo wavuga ngo ntabwo. Ntabwo Ntabwo ngewe wakora. Nafata umwanya nk'ukuntu mfata umwanya nkavuga ati mfashe senyi isa, ngiye kugura intore, ngiye kugura firitire isigara isanzwe. Ntabwo nafite umwanya ngo ngiye gushaka ukuntu cyangwa ngiye kurugura, keretse iyo nkubitanye n'umuntu uri kuruza. Kandi Njyewe ibyo ntabwo byose ubaho. Yaka singiye kubeshya Ko ngo ntawe nuko ndi ubabona. imbere y'inteko y'abantu, nta kintu cy'itabi cyangwa mu buzima bwanjye. Nta kintu wigeze unywa? Napi. Ibandi. Nabayeho ndi umudivanisite. Ariko Primus urayigotome. Nje gukina nkajya nywa Va akayuki. Mukecuru, Primus urayigotome. Iyo ndayinywa pe, ariko nayo nsigaye nywa gakeya, ntabwo ngirenze urugero. Ndakuzi we, twajyanye za Musanze, twajyanye mu ntara Ubu zitandukanye. akana ngo ndakuzi we. Primus urayibabaza. Oya, kuyibabaza bwo nsigaye nayo nyigira imwe, ntabwo nyibabaza. Ni ukuri nsigaye nyigira imwe, ntabwo nyibabaza cyane. Noneho hari ikindi noneho kibazo cyo gihari gikomeye, ikibazo Nabyumvise. cy'abakobwa baterwa amada benshi pe. Ariko uzi ko nigeze numva ngo Nyamasheke ngo bateye abakobwa 300 inda? Ubundi bari abakobwa koko, ureba abakobwa 300, uba ari nka zarimo n'amafaranga babishyuriye ishuri. Bari abahungu babo, abahungu mwe hano buraya murakabije. Noneho Ndetse ikibazo ni abahungu, ikibazo ni akandi abakobwa. kantu njyewe Saro watwara inda, nta muntu wayiguteye mwana. Inyamasheke. None se umukobwa we ayitwara nyine, urumva nyine nshaka umuhuriza ibyo bintu. Narabyumvishe ngira Oya, ubwoba. buretse nkubwire akantu noneho k'agashya kari i Nyamasheke. Ngo iyo umusore agiye gutereta umukobwa, iwabo bamutekera inkoko eba. Ba nyina baboshya noneho, ni ba nyina bari kuboshya. Umukobwa mbese wagira ngo abakobwa b'inyamasheke nibo bakwa abahungu. Biriya bintu byo kubatekera amasake ntibabahagarike, n'umukobwa ahubwo nawe bakwase uko bajya bamutekera, kuko barabimukora, yamara kurya uriya ariya matako y'inkoko gahita bavuga ati n'ubutaha reka nanjye tubawe ku mubiri wose urashyushye. Biriya biryo ntibabigabanye mani. Ziriya sake babatekera, umukobwa nawe agahita asogongeza umuhungu direct. Ati mama, ati papa yaguha, nanjye reka nguhe, mubireke abasheri. Ni urwagwa. Mubireke, Satani ari kudufatira arabikurikira. Nta muntu ugihuza n'undi mitsina ngo bareke gutwara inda. Ni ukuri Satani yarabasabye, umukobwa wese barahura n'umusore agahita atwara. Ngewe ikintu Ntibabimye ubu. Yewe, Mubime sha. Ndabashutse, nimubime. Kambanze Ibyo nshimire tubikure. indangamirwa. Naye akaba azamukura, Uretse azamwemera. kambanze nshimire indangamirwa, ikintu nshimira indangamirwa, ngewe iyo ngiye kugura indangamirwa nsanga ku musego hari ikarito ya Prudence. Ariko aba bitwa ngo ba mamago cyangwa babiga kaminuza, icya mbere agira isoni zo kujya kugura Prudence, icya kabiri abenshi bakoreraho. Ahubwo si niyo mpamvu iri mu rubyiruko kurusha mu ndaya, kuko nta ndaya ishobora gukorera. Ahubwo turashaka. Indaya irikingira, nta ndaya ishobora gutera inda. Basi bwira abantu Indaya abacuruzi biri bose. muri ona. Noneho ubwo tuvuge ko- Abacuruzi bose Ndashimira n'abagore indangamirwa Prudence. zicuruza ku karubanda, ko mucuruza neza, Menya aribo waraye. mukanaduhatira gukoresha agakingirizo. Ariko aba bitwa ngo ni abo mu mago nibo babi. None se ushingira ku cyo uvuga ko abo indaya zo arizo abantu bagakwiye kujyamo kuruta Yego, kujya muri abo nyumvira. ngabo bo mu Kubera ko zicuruza hazarani kandi zikoresha agakingirizo. Ariko iriya ni Uri umwana mubi. Nanone icyo Yakarari hari igihe bagucumbikira None we. se aho kugira ngo njyewe njye kwanduzwa n'umwana wo mu gipangu, wa wundi ugenda akorera ngo ni umwana w'iwabo mu rugo, najya ku ndaya nkambara Prudence, urumva, ngakora ibyo nkora ngakomeza. Ubundi babiretse. Ariko ukajya ku mwana ngo afite iwabo, kwa kundi umubonye ngo ni muzima, ngo kubera ko aba Ubona mu rugo agenda ntabwo ari anaganyashise. indaya. Uwo yagiye anaganyashe. Warangiza nawe ati Ubona nyashe zigera Waretse- zigera. Ati kano kana kubera ko ari ako mu gipangu, ati ni sawa, nawe ukabushorera Kandi ukabura nakwemera. hirya. Ariko indaya uranayitinya. Umva se. Indaya kuko ari indaya, iyo wageze uranavuga ati: "Uyu muntu ntabwo nakorera." Ahantu Ukabona ntuye, icyo urumva gakingirizo. Yaka, ahantu ntuye, ejo haje umukobwa nari intetse w'umwana, utubere tungana gutya, ngo yaravuye ngo abe muri bene wabo. Noneho cya cyaro agifite n'imyate, urumva, agifite n'imyate yo mu cyaro. Ndabaye se wa mukobwa, ko nzi ko uwo muhungu we yinjira abakobwa baje kuryamana nabo, ayo wa mukobwa we hano uje kumara iki, ko mbona ugifite n'imyate yo mu cyaro, uje gukora iki? Ubwo mu kumuvuga yahise yinjira mu nzu. Kandi umuhungu, ikintu abakobwa baje niba ari ababoyazana, niba ari abanyeshuri, ubwo arashaka kuzamufatira mu karitasi. Noneho Uzamuteza. umukobwa namubaza: "Se wa mukobwa, uje gukora iki hano?" Yinjira nk'abantu baje gusambanya. Uyu ni umusiribateri hano, muba muje kuhakora iki? Uyu muhungu rya resitora ntateka, muba muje guteka, muba muje gufura, muba muje gukora iki? Kese gakuramo inkweto gutya vuba vuba, kinjira mu nzu, ni n'iyo myati ingana gutyo, urumva? Ndabizi, wowe ntiwamuhereza. Ni izina ry'Imana niko navuze. Gato cyane pe, ko mu cyaro. Amaze gutana mu gitondo, ubwo nabajije ngiye no kuzina uriya mwana aba i Kigali, aba ngo uriya mwana ngo aba muri bene wabo nyine, ngo twarahuye n'ejo bundi, ngo anyaka inomero, ngo nzimwazanike ku gapapuro, ngo niko ejo yampamagaye, ndabwira ngo asange hano. Ni karibu. Utabeshye uramurongo? Ati namurongora se naheza ni None nk'uko se yere wumva nk'ibyo se? turi kwiya. Ibyo bintu nyina wa papa avuga. Turebe Hano hari amaso ku maso. Uretse gato kangufashe, hano hari abasore baba mu mageri. Bihanire, bihanire. Saa 1 haza umukobwa, saa 2 hakaza undi, saa 3 hakaza undi. Eba, hakaza noneho saa 12 hakaza uwo kurara uri burare. Ndakubwira ibintu biri hanze, ikintu cyitwa ubusambanyi. Noneho njyewe nanababwire noneho. Dore nawe ndabona arimo guhamagara, urumva arata ako kantu. Rero ngenda ngira ngo njyewe ndamutse mfite n'igipangu cyanjye, nuko nta nzu ngira i Kigali, ariko bambabarira abandebaga cyangwa n'ababikunda, simbibabujije kuko hari abagabo babikunda. Njyewe nguhaye inzu yanjye, nabwira umusore nti: "Uri umusore?" Ati kandi abantu basobanutse benshi bafite ubwenge bakunda kubikora. Niba uri umusore, uje uri umusore, sinkeneye umukobwa hano mu gipangu cyanjye, uzinjira iwawe. Hari abakire bakunda kubibwira abantu, akamubwira ati: "Sinkeneye umwana w'umukobwa uzinjira ngaha." Niba uje uri umusore utarashaka, ako kantu urumva atari sawa? Ako ni sawa. Ikintu ngiye ndimo ndashaka aka kanya kuduhuriza, ndashaka kuduhuriza ibyo bintu no gufungwa kwa bamwe bazira ibyo ngibyo, kurumva. Wabirangije kubivuga, ariko noneho reka ngwe biriya bintu ni nk'iziko cyangwa inda, uhora ubishaka. Noneho reba ubikora none, reba wenda tuvuge wenda akanihere ushaka nko kuba afite nk'imyaka 50, wenda natangiye nko kubikora afite 17, sibyo? Nkibishaka. None se ubwo icyiza rero kugira Ikintu cyerekeranye uretse hari n'ubusambanyi akantu byo bambajije kiri. Urumva? Icyiza aho kugira ngo biriya bintu babikomeze byo guhuza ngo barasambana, barajya gutse two ntibajya. Akantu warumbajije karandangaje, nyibutse akantu warumbajije. Biriya bintu nawe ndumva biri Gufungwa n'abakobwa ubwo tunasoza. Noneho biriya bintu ubikora mu kanya gato, amasegonda 10, ugafunga imyaka y'ubuzima bwawe bwose. Ubwo n'abakobwa basigaye babafungira, n'abakobwa bafata abahungu ku ngufu. Mwabiretse kugira ngo dukore uburoko butarangira, abasheri. Bo mukore subscribe rero kuri iyi channel, ni nyina w'abapape ndetse kontere ya Kamwana. Urubyiruko Ni ukuri. rwose mutubabarire, Tuje kavuga ko mugabanye. dutangiye ukomeye. It's very danger. Ciao ciao.